Ujya muzeri kuri ngo gifata. Tuzaba dushiza. Mwiriwe neza. Nitwa Ntirenganya Isaac. Ni njyewe wafashije Vava mu muziki wose yakoze muri Public Record. Ntabwo nakunze kugaragara kuri kamera cyane, nifuzaga ko ibikorwa aribyo byajya mbere kuruta uko najya kuri kamera. Nabitse amabanga menshi akomeye ya Vava. Ni njye muntu navuga ko twakundanye bya nyabyo atari agatwiko. Kandi ni umusitari, ntabwo tuzigera tumwibagirwa kuko amashusho media ahantu hose arahari. Noneho ariko Vava yitabye Imana, ni wa muntu njyewe umugore wanjye twaratandukanye, ko mu bantu bashaka kuzansubiranya n'umugore wanjye mama Sandrine, njyewe nzaguhuza n'umugore wanjye, bakanyobya bakagira ishyari, bakavuga ese ko turi abasaza bakuru, kuki ufata Vava w'umwana akaba ari uzaguhuza n'umugore? Nyine Vava uretse kuba inshuti mufata nk'umuvandimwe. Vava yambereye inshuti nziza, yambereye umuvandimwe. Sinzi ko nazongera kubona umuntu nka Vava. Gusa Imana imuhe iruhuko ridashira. Vava aradusize aragiye. Mara kumenya ko yitabye Imana, nahisemo mwandikira indirimbo kandi nzanayisohora. Ngiye kuyimuririmbira ahari yumve ko tumukunda nk'inshuti. Turababaye, turashavuye, uradusize, uduteye irungu Vava we, urwenya rwawe tuzagukumbura, amagambo yawe meza tuzagukumbura, ruhukira mu mahoro, imirimo yawe ni guherekeze. Zongera kubabara, uraruhutse, ku Mana n'igihugu, ku muryango wawe, none uradusize, tuzahora tukwibuka, ruhukira mu mahoro, imirimo yawe ni guherekeze, tuzava mu mitima yacu, tuzahora tukwibuka, ruhukira mu mahoro, imirimo Muri 91 utabarutse muri 2024, ubwo muri rusange afite imyaka 33, akaba rero atabarutse afite abana babiri bombi b'abahungu, akaba rero atarari n'umuturage gusa, yari no mu rwego rw'abahanzi, umuntu wasusurutsaga abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga, mwajyaga mumwumva. Ni muri urwo rwego rero tugira ngo uyu munsi buri wese amusabire ku Mana kugira ngo ibikorwa byiza yakoze bye kuzibagirana. Nkongeraho akantu kameze gatya rero, bariya bana asize ni abana b'igihugu, Kristo Yesu akuzwe. Haleluya. Arega ni mu byishimo ko yatabarutse, yararwanye none atsinze urugamba. Ntabwo rero yapfuye nk'uko muri kubivuga, ahubwo yatabarutse. Bariya abana babiri rero asize ni abana b'igihugu, ni abana b'abasitari. Ubwo muri rusange rero twese duhamagariwe kubageza ku rwego bazaba bifuza, haba ari ukwiga, haba ari gukora indi mirimo, tubabe hafi kugira ngo Umuhanzi wacu ye kuzibagirana. Buriya nibwo buryo bwiza Imana yakoze bwo gusiga. Byanze bikunze rero ndahamya ko bariya bana bazagera hehe, bazagera ikirenge mu cya mama we, ariko babifashijwemo nande? Natwe duhari. Buriya we adusigiye ikivi, natwe rero dukomerezeho. Nkaba rero naza guhindura aha ngaha kuko ntabwo nshaka kuza kurambirana, ariko buri wese uri hano musaba ngo nawe ubwe yitegeze ku buzima bwe. Ntabwo rujya ruteguza nk'uko abyara, nawe ntabwo ubuto yari afite yari azi ko yaba atashye akingana kuriya. Imvi zamaze kumera, abantu baterana nabonye aho najyaga mbabona mu makomedi, nababonye mbona nkubone, ariko batabarutse nta ruva afite. Bivuga rero ngo icyo mpamya cyo Imana ikunda abantu bafite imbaraga. Buriya agiye gukora komedi iriya hejuru aho tutabasha kwigerera. Ndanahamya kandi ko nabyo azabikora neza. Reka rero menyera aha ngaha witwa Ntirenganya, yihute vuba vuba, ugutunguza uburyo umwete byibura hagati y'3 n'5 ntihagire uyirenza. Mwiriwe neza, nitwa Ntirenganya Isaac, ni njyewe wafashije Vava mu muziki wose yakoze muri Public Record. Ntabwo nakunze kugaragara kuri kamera cyane, nifuzaga ko ibikorwa aribyo byajya mbere kuruta uko najya kuri kamera. Nabitse amabanga menshi akomeye ya Vava, ninjye muntu navuga ko twakundanye bya nyabyo atari agatwiko. Ntabwo nigeze nzi imbere ya kamera ngo mbivuge, ariko ngarutse mbabaye kuko nabuze umuhanzi nkunda. Yarari muri label yanjye muri Public Record, ni studio igamije kuzamura impano z'Abanyarwanda. Vava naramubonye mbona ko ari umuntu ufite ubutumwa Abanyarwanda bakeneye kumva bwubaka, ndakeka nta bishego yigeze aririmba. Twarabanye, Vava ni umuntu mwiza pe, mbibabwire, ni umwana mwiza, arafasha uko ashoboye kose. Nagiraga ngo nsabe abantu bose abakunzi ba Vava, mureke Vava ntabwo azazima. Public Record irahari, tuzabika inganzo yiwe, tuzabika n'amateka yiwe, ndetse n'undi nk'umwana we nibikunda ko ajya mu nzira y'ubuhanzi nzamufasha mu gihe Public Record nzaba nkiyifite mu maboko yanjye. Ndasaba Abanyarwanda ko mudufasha dushyigikire Public Records kugira ngo dukomeze kubungabunga ibihangano bya Vava, niho muzabisanga. Nagize abahanzi bafite inzozi, Vava nawe yari umuntu yabagaho byibuze imbere mu byumweru nka bibiri, yabaga ari imbere y'abandi bahanzi akakubwira ibyahazaza iyo twaganiraga. Nanjye ari mu bitaro numvise mukumbuye tu bisanzwe, za komedi ziwe mpita ndaririmba, njya kuri microphone ndaririmba ngo indirimbo yitwa Ndagukumbuye. Gusa siniyumvishaga umuntu ndi kuvuga ati ndagukumbuye, gusa nkimara kumva uko bimeze nayisize hanze, muraza kuyibona kuri Public Record iriho, mushobora kuba mutayumvise cyane. Ntabwo ibintu bya social media ntabwo nkunda kubijyaho cyane, ariko ubutumwa burahari bwinshi dutanga, ubwo nayo muzayireba, ni indirimbo yo kumuherekeza. Mwarakoze, mureke dushyigikire Vava n'umuryango wiwe. Ku ruhande rwanjye Public Record turahari, n'abo dufatanyije bantumye tuzabafasha uko bishoboka. Murakoze. Arakoze rero, arakoze Ntirenganya. Ibyo byo byose ariko ntabwo turamuherekeza nk'umuturage, turamuherekeza nk'umuhanzi. Ntabwo rero twaza gushyiraho agataka byibura umwe mu bo bakoranye ubuhanzi atacyuye akaririmbo kamwe nako k'iminota mike, nabikora yihuse. Nanjye nitwa Fina, njyewe wamurwaje bwa mbere. Nyine Vava uretse kuba inshuti mufata nk'umuvandimwe. Vava yambereye inshuti nziza, yambereye umuvandimwe, sinzi ko nazongera kubona umuntu nka Vava. Gusa Imana imuhe iruhuko ridashira. Vava aradusize aragiye. Ejo rero mara kumenya ko yitabye Imana, nahisemo mwandikira indirimbo kandi nzanayisohora, ngiye kuyimuririmbira ahari yumve ko tumukunda nk'inshuti. Turababaye, turashavuye, uradusize, uduteye irungu Vava we, urwenya rwawe tuzagukumbura, amagambo yawe meza tuzagukumbura, ruhukira mu mahoro, imirimo yawe ni guherekeze, ntuzongera kubabara, uraruhutse, ruhukira mu mahoro, imirimo yawe ni guherekeze, ntuzava mu mitima yacu, tuzahora tukwibuka, ruhukira mu mahoro, imirimo yawe ni guherekeze. Ese kuki abantu nkawe bagenda? Ese kuki abantu nkawe badusiga? Wari uw'umumaro ku Mana n'igihugu, ku muryango wawe, none uradusize, tuzahora tukwibuka, ruhukira mu mahoro, imirimo yawe ni guherekeze, ntuzava mu mitima yacu, tuzahora tukwibuka, ruhukira mu mahoro, imirimo Mbabwire hano ntibiba byoroshye mwabageze. Niba byoroshye bo. Umuhereze kigenda gice mu nzu. Muri kiba kirekire. Urumva agenda. Umuntu wese ubonye ku iyi videwo, ntekereza ko kwihangana bitashoboka nubwo waba ugira umutima ukomeye. Nanjye ubwanjye narize. Vava rero, Imana imwakire mu bayo, aruhukire mu mahoro. Umuhango wo kumushyingura no kumusezera bwa nyuma, dore nguyu, bakunzi bacu.